Sindeba nk'uko abantu bareba. Icyo yiteguye ni ukukugirira neza. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Wenda ujya kwa Yesaya, nabonyeyo uwo umutima wanjye ushaka. Haleluya, bene Data, abo dusangiye gucungurwa n'amaraso ya Yesu Kirisito, Imana ishimwe. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Ni Bishop Sahabu Filipo, kandi mbahaye ikaze. Ni ukuri ndabakunda. Bahaye ikaze rero kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana. Tugiye kuganira. Imana ishimwe. Mu by'ukuri nifuje ko tuganira ijambo ry'Imana, ijambo ritwiringiza, ritubwira ngo ukura uyu munsi, ejo si kuzaba uri. Imana ishimwe. Uyu munsi ukuri, ejo saga ari kuzaba uri, kuko Imana yiteguye kukugirira neza. Imana yiteguye kukurengera, kuko iyi Mana dusenga, iyi Mana twakurikiye, ni Imana y'inyamaboko, ni Imana ikomeye, ni Imana itavugirwamo, ni Imana itavogerwa. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Nifuje rero ko tuganira ijambo ry'Imana dusanga muri Samweli wa mbere, ibice 16. Turasoma ku murongo waho wa 11. Izi nkuru ni inkuru nkushishikariza kugira ngo wumve, ni inkuru ngushishikariza kugira ngo uzitege amatwi neza, kuko hari aho ziragukura zikagera aho zikugeza muri uru rugendo turimo. Imana ishimwe. Reka dusome ngo Samweli abaza Yesaya ati: "Abana bawe bose naba?" Aramusubiza ati: "Hasigaye umuhererezi, ariko aragiye intama." Samweli abwira Yesaya ati: "Mutumire bamuzane, kuko tutari bujye kurya ataraza." Nuko aramutumira, amujyana mu nzu. Yari umuhungu w'inzobe ufite uburanga kandi w'igikundiro. Uwiteka aravuga ati: "Haguruka umusukaho amavuta, niwe wuwo." Samweli aherako yenda ihembe ry'amavuta, ayamusukiraho imbere y'abakuru be. Uhereye ubwo umwuka w'Uwiteka akajya aza kuri Dawidi cyane. Nuko Samweli arahaguruka asubira i Rama. Twakire neza ijambo ry'Imana. Haleluya. Iri jambo, bakristo bavandimwe, nshuti z'umusaraba, ni ijambo nejejwe n'Imana mu mutima wanjye kugira ngo turisangire. Uyu Dawidi yari umuhererezi kwa Yesaya, hanyuma aragira intama, ari umushumba w'intama, aba mu ishyamba. Nta shuri, ariko icyo nakubwira cyo, Imana irigisha. Haleluya. Ndagira ngo nkubwire ngo Dawidi yabaga mu ishyamba atazwi, ariko afite bakuru be bazwi, afite bakuru be b'abasirikare bakomeye babaga ku rugamba, bari abasirikare, ariko uyu we yibera mu ishyamba. Ariko Imana ntireba igihagararo, ntireba uburanga, ireba uwo umutima umenetse, niwe itoranya kandi ikamukoresha. Imana ikoresha uwo ishaka. Ntabwo ikoresha ku bw'amashuri, ntabwo ikoresha ngo kuko uri muremure, ntabwo ikoresha kuko uri inzobe. Oya, Imana ikoresha uwo ishaka, ibona uzashobora umurimo ishaka kumukoresha. Imana ishimwe. Hanyuma uyu Dawidi yaje kwimikwa hari Yesayi, kwa Yesayi aza kumwimika. Hari Sawuli hari ibyo atari yubahirije. Condition Imana yari yamuhaye ntabwo yayubahirije, bituma Imana, haleluya, itamwumva. Yakoze ibyaha, akorera Imana ibyaha, kandi Imana yari yamuhaye ubwami, nabwo ibisabwe n'abantu ngo bashaka kuyoborwa ngo nk'andi mahanga. Imana imuha ubwami, ariko akora ibyangwa n'Uwiteka. Muri uko gukora ibyangwa n'Uwiteka, Imana ibwira Samweli ngo: "Haguruka ugende ujya kwa Yesaya, nabonyeyo uwo umutima wanjye ushaka." Imana ntabwo yarebye muri ba basirikare bakomeye, Imana ntabwo yarebye muri ba bandi bafite igihagararo, muri ba bandi bashama, oya, ahubwo Imana yarebye wa wundi mu ishyamba, Dawidi. Atangiye kwimika Samweli, bamuzanira ngo umusore muremure cyane. Imana ati: "Namugabo." Bana bose bajya ku murongo. Imana avuga ati: "Oya," ataba ntabwo ndewe ndeba nk'uko abantu bareba, lepelesikerego, ntabwo ndeba nk'uko abantu bareba. Samweli abaza Yesaya ati: "None nta wundi mwana usigaye?" Aramubwira ngo hasigaye akana kamwe, ni agahererezi. Ni agahererezi ako, nta mashuri kagira ako, ntago kazwi ako, ni akana k'agahererezi kari aho ngaho. Aramubwira ngo noneho ntabwo mutumiza ze, ntabwo turajya kurya uyu mwana ataragera hano. Imana ishimwe. Hanyuma umva ukuntu Imana ijya ibigenza. Imana ikura ku cyavu ikicazanya n'ibikomangoma. Uwo wibwiraga ko ari we ugomba kuba ukomeye, imbere y'Imana ye ntabwo ari ko ibigenza. Wa wundi wisuzugurwa ahubwo niwe igira ukomeye. Haleluya. Ijambo rirambwira ngo yabihisha abanyabwenge, ibihishurira ba bandi b'intamenyekana, bimenyamenyekana, abaswa bamwe bo hasi. Imana niko ijya ibikora, ntabwo Imana ikora nk'abantu. Imana ihabwa icyubahiro. Uyu mwana yabaga mu ishyamba witwa Dawidi, aba mu ishyamba aragira intama, anyagirirwayo n'imvura. Haleluya. Aba mu ishyamba, arwana n'idubu, arwana n'intare, arwana n'inyamaswa z'inkazi. Areba mu ishyamba, Imana ibona, haleluya, umutima we ngo umeze nk'uwo Imana ishaka. Imana ihabwa icyubahiro. Arangije ngo mutumeho, ntabwo turi bujya kurya ataragera. Amutumaho. Ninde wagiye kumureba? Yagiye kurebwa na ba bandi b'abajenero bakomeye, ba bandi bari bazanye bazi ko aribo bakomeye bagiye kuba abami, nibo bagiye kumureba. Araza ati: "Ngwino, urakenewe." Ageze mu rugo ngo aramufata, ngo Uwiteka aramubwira ngo ni uwo ugomba gusukaho amavuta. Aramufata ngo amujyana mu nzu, arangije amusukaho amavuta. Haleluya. Amaze kumusukaho amavuta, ngo arangije arahaguruka, umusaza yisubirira irama. Subira ku gicumbi cy'ubuhanuzi irama. Haleluya. Mana ihabwa icyubahiro. Dawidi akimara gusukwaho amavuta, Bibiliya yambwiye ngo umwuka w'Imana atangira kumuzaho cyane. Haleluya. Bashumba, abasutsweho amavuta, abashumba basizwe, mureke umwuka w'Imana ubazeho cyane, musenge umwuka w'Imana ubazeho cyane, twe kuba nk'abica igihe. Imana itugirire neza. Nawe nakubwira iki? Wowe uri kumvira ijambo, nakubwira ngo iki ni igihe cyawe. Nubwo ubona umeze nk'icibwe, nk'aho baguciye, imiryango itakumva, nubwo ubona ubukene bukugarije, humura, haleluya. Imana ntireba nk'uko abantu bareba. Imana ntabwo ireba nk'uko abantu bareba. Humura, Imana izagutabara. Imana izagukura muri iryo shyamba nawe urimo. Imana izagukura ku wa muco uriho. Imana izagukura kuri icyo gisuzuguriro. Humura, hari ishyamba ry'ibibazo urimo, hari ishyamba ry'inzara urimo, hari ishyamba ryo kubura uko ugira urimo, hari ishyamba ry'ibigeragezo urimo. Humura, Imana ntireba nk'uko abantu bareba. Letelegre de sayigo. Imana ntireba nk'abantu, Imana ireba nk'Imana. Icyo usabwa ni ugukora ibyo gukiranuka, Imana ikavuga ngo uyu mutima ndawishimiye. Haleluya! Nk'uko yavuze ngo niba nayo umutima wanjye ushaka, reka wegere Imana. Imana ivuga ngo uyu mutima, uyu mutima, uyu mutima ndawushaka. Nubwo ukennye, nubwo urwaye, wowe uri ku gisasiro cy'uburwayi, ndakubwira ngo ntabwo uzapfa, uzarama utekerereza abantu imirimo n'ibitangaza Uwiteka yakoze. Izera Imana, haleluya, kuko Imana yiteguye kugukiza. Imana ihabwa icyubahiro. Nawe wowe ufite ibibazo, ufite intambara, ufite ibigeragezo, imiryango yaraguhagurukiye, uva, ndakubwira ngo komera. Imana ntireba nk'uko abantu bareba. Icyo yiteguye ni ukukugirira neza. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Haleluya, haleluya! Ndakwinginze ngo komera, ndakwinginze ngo shikama. Uyu Dawidi yabaga mu ishyamba, ntabwo yari azwi n'abantu, ntabwo yari azwi n'abakomeye, ntabwo yari azwi n'abaminisitiri, ntabwo yari azwi n'abaperezida, ntabwo yari azwi, oya, ariko Imana yari imuzi. Icyampa nawe ukamenywa n'Imana, izina ry'Imana rigahabwa icyubahiro. Numenywa n'Imana, izakumenyekanisha. Imana ishimwe. Ndakwinginze ngo ukomere muri ibi bihe. Ibi bihe bikomeye, bikomereye umunyamasengesho, ibihe bikomereye umunyamasengesho, ibihe bikomereye umukristo nyamukristo utabeshya. Ibyo bihe biradukomereye, ariko dushikame, muhumure. Iyo avuze no gukora izakora, iyo avuze no kubikora izabikora. Iyaguhamagaye, nimba warahamagawe n'Imana, ukaba warahamagawe n'Imana utarihamagaye, humura, shikama, Imana irahari. Haleluya! Imana irahari kandi yiteguye kutugirira neza. Uyu Dawidi yakoze ibintu bitangaje, uyu Dawidi yakoze ibintu bitangaje cyane. Haleluya! Yarwanye intambara zikomeye, yarwanye na Goriyati aramwica, yari yananiye Sawuli n'ingabo. Uyu Dawidi, kuko umwuka w'Imana yari amuriho. Bakristo, bashumba, bantu b'Imana, nimukomere, nimukomere, muhamagare umwuka w'Imana duhangeho. Ibitangaza birakoreka muri iki gihugu, imirimo n'ibitangaza birakoreka. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Icyo nakubwira cyo ni uko kumenywa n'Imana ni iby'igiciro, kumenywa n'Imana ni iby'igiciro, haleluya, kuruta kumenywa n'abantu. Imana ishimwe. Nakwingingiraga rero kugira ngo dusangire iri jambo, ariko iri jambo ndakwinginze kugira ngo rikubere inkomezi, iri jambo ndakwinginze kugira ngo rigufashe, iri jambo ndakwinginze, umva, ndakwinginze iri jambo rikubera intwaro, rikubera akabando ugomba kwicumbagiza muri ibi bihe bigoye umukristo, muri ibi bihe bigoye umunyamasengesho. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Urakoze, ngushimiye ko uneze amatwi, ubanye nanjye muri iri jambo ry'Imana. Imana iguha umugisha. Icyo nasorezaho ngusabira ni ukukubwira ngo komera. Haleluya! Nubwo utazwi n'abantu, ariko Imana irakuzi. Haleluya! Kandi ikirutwa umenywe n'Imana kuruta kumenywa n'abantu. Shalomo. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Amen.